babashinja ko mwebwe muri bagumino mutari batwirwane wowe uzasobanura gute? Gumino si gumino. Stop killing Malenge. Stop killing Malenge. Stop killing Malenge. Stop killing Malenge people. They are people just like us. Dear Congo, how dare you? Bavandimwe mudukurikiye turabiyegereje turagarutse mu bya biganiro byacu byibanda cyane ubunyine mu karere k'imuhira bitewe n'ibibazo biriyo. Ubushe twakoze ikiganiro benshi baratubwira ngo bakeneye babatumirwa bacu nubwo tutabashije kubabona bose, ariko uwo twabashije kubona niwe turi kumwe hano muri studio. Tukaba tumwiyegereje rero kubwiraga turebere hamwe ibiri kuba iwacu by'umwihariko mu karere k'imisozi miremire. Rero tudatinze reka twibwiranye twinjire mu kiganiro cyacu. Nitwa Rashimisha Bonaventure, ndi umuturage ntuye muri Canada ariko nkomoka i Murenge wacu, ni Murenge niyo nkomoka. Murakoze cyane. Rushimisha, ubu nyine turi mu cyorezo kitwugarije cyakugize izihe ngaruka kuguma muhira? Je nakomeje gukora ndakora ariko ingaruka zo ni nyinshi. Ingaruka ni nyinshi, ndagira ko urabona ko ntaniye gushishije. Amasoro yarafunze. Amasoro yarafunze, amasoko ni ukugenda mukaja ku murongo. Muri make ntabwo titworohewe. Intambara ni nyinshi. Intambara ni nyinshi. Ariko nyine nta kundi no kwihangana, gusa icyo tugomba gukora ni ugukaraba kenshi intoki, twamara tugakurikiza amabwiriza abaganga baduha mu buryo bwo kugerageza gukumira kino cyorezo, ariko turizera ko kizoshira vuba. Tudatinze rero reka twinjire mu kiganiro cyacu. Ushize wari kumwe na bagenzi bawe mutubwira ko muri bamwe bahagurutse mu buryo bwo gushakisha amahoro mu karere k'iwacu. Kuva ubushize duherutse intambara nibwo yasa nkaho itangiye, kuva cagi ubu nyine intambara imeze gute, akarere kifashe gute? Kuko ntabwo navuga ngo nije uzi ibintu byinshi cyane ku bijanye n'iriya iwacu, ariko koko tubizi ababyeyi bacu bari mu bibazo, kandi ni ibibazo bidafite ishingiro na gato, ni ibibazo biterwa n'uko baremwe. Wenda tubinyuzeho mo gatoya, ubushize dukorana ikiganiro icari ikibazo cari Kawaza, bavuga ngo bishe Kawaza, abandi bavuga ngo ikibazo ni komine, biza kuza nyuma bihinduka balkanization. Ibyo ni ibintu byose bagenda bazana nk'impamvu, ariko mu by'ukuri nta mpamvu wavuga igaragara ituma iwacu cyangwa se abantu bacu bicwa. Ko impamvu y'iriya ntambara nuvuga yuko ari ntayo. Uravuze ati impamvu y'irantambara ni ntayo, kuko n'ubundi ntayo. Twese twagiye tubikurikirana kugeza n'ubu ngubu intambara iracakomeje, kandi bigaragara ko intambara imaze igihe kinini cyane. Biterwa n'iki kugira ngo intambara n'ubu ibe yofata hafi imyaka 2 irenga? Impamvu kuba ndende biterwa n'impamvu nyinshi. Hari impamvu yo kutagira ubuvugizi. Ubundi muri iyi si, ubu nyine muri kino gihe habaho intambara z'uburyo bwinshi. Iyo hari intambara y'amasasu, habaho n'intambara y'ubuvugizi. Hari impamvu zimwe ziduturukaho mu kudakora ubuvugizi nk'uko bikwiriye. Hari n'impamvu zituruka ku wakagombye kubikora
udafite icyo ari gukora uwo nguwo nuvuga yuko ni leta ya Congo ifite inshingano zo kurinda abaturage mu byo bakora kuko leta idafashe intambara cyangwa se ngo ifate umutekano mu nshingano nta kindi leta iba ibereyeho so izo ni impamvu zimwe zigenda zibaho ariko abaturwanya abarwana bo barakomeje kandi bafite umwete mwinshi wo kwica ariko twebwe natwe hari intege nke dufite zituma tudashobora gutangira ubwo bwicanyi uravuze ngo hari intege nke dufite intege nke mu buryo dufite intege nke mu buryo bwinshi dufite intege nke mu buryo tutumva ikintu kimwe ntabwo twumva ibintu kimwe mana kandi twumva uburemere bw'intambara cyo kimwe hari ukutumva uburemere bw'intambara cyo kimwe hari ukutumva umwanzi dufite uwo ari we hari ukutumva igisubizo dushobora gushaka icyo ari cyo dufite n'ikindi kibazo nubwo abantu badashaka ko kivugwa hari abantu baza bashaka ko ikibazo dufite hariya ntabwo ari ikibazo cy'amashaka ikibazo dufite hariya ni ikibazo cy'umunyamurenge umunyamurenge umwe iyo ashatse gukora ikintu yogakoze kugira ngo kizane igisubizo hariya hantu undi yumva yuko ishaka barirwamo ari ryo rigiye gushaka igisubizo bigatuma murwanya ikindi kintu ntekereza ko ari imbogamizi umuntu umwe asigaye azana igitekerezo cye reka mbivuge muri aya magambo ntabwo ari ibintu byo guhisha ibyo ari byo byose ikintu cyatunaniye ni ukwicara ku meza tuvuge ngo ese ikibazo dufite ni ikihe twokivamo gute iyo senateri Nyarugabo agize icyo avuga hari abumva yuko yavuze ibihabanye hari ibyo yavuze ariko hari ibindi yahishe abandi nabo bavuga ibindi bakumva yuko bari n'abanzi b'abanyamurenge biriya ni sinzi uko nobyita ariko ni urundi rwego rw'ubujiji kuko kuticara hamwe ngo tuganire tumenye ikibazo dufite ntabwo ari ikibazo cy'amashaka ndahamya neza ko RCD hari itatewe ndahamya ko FRF n'andi mashaka atatewe hariya hatewe umunyamurenge kandi hari abanyamurenge bari mu mashaka avanze n'abandi amashaka yose avanzemo n'andi moko ariko si bo hatewe abanyamurenge hariho ibyo kwicara hariho ikintu mu biganiro kandi nshima cyane byabaye ubushize habayeho ibiganiro bihuza abanyamurenge i Kinshasa abashoboye kugenda baragiye kandi n'amakuru twarayumvise ariko hariho abandi batabashe kugenda twumvise amaudio novugamo nka Ministre Kamanzi mu by'ukuri njyewe kimwe n'abandi njyewe sinumva kimwe na bamwe numvise bamutuka ngo afite ibitekerezo bibi njyewe siko numva ico no umugayaho gusa nuko ataje ngo yicare hamwe n'abandi bashakira igisubizo ikibazo dufite politiki zigenda ihinduka uyu munsi turashobora kuba turi gutuka Ministre Kamanzi ariko nyuma twazaje gusanga bigahinduka Ministre Kamanzi afite ibitekerezo bye ngenda bimwubahira Senateri Nyarugabo afite ibitekerezo bye byiza kandi dushima ari no gukora ni uburenganzira bwe umuntu afite uburenganzira bwo gutekereza ukwiwe ariko ikibazo dusigaye tugira ni uko umuntu ashaka gutekerereza undi ikibikemura ibyo ngibyo ni iki ni uko bicarana bakicarana bakavuga ngo ese icyo dupfa ni iki noneho ntaguciye mu ijambo ryo uvuga ikibazo kiri mu kwaba nuko baticarana umwe nimba agize imyumvire yiwe akumva nyine batukwicarana na mugenzi we nico kibazo twagize si nuko nibanze kuri bo cyane ariko si cyo cyonyine even natwe ino muri diaspora dufite ico kibazo
dufite ico kibazo kuba abantu bamwe bashobora kuvuga ngo umuntu hariho ikindi kintu nogarukaho kijanye n'uburyo Gumino yabayeho. Bamwe bavuga ngo yaratutswe, yashizwe mu ntuze, yashizwe muri raporo yaone. Hari raporo yasohotse muri 2007 yavugaga ku muntu ndashatse wenda kuvuga ngo mbigarure, ariko nawe ari ruguru. Hari raporo yasohotse ngira ngo nimba ntibutse nimba nti 2000 nayo yavugaga kuri uwo muntu. Ariko ubu nyine ntibikimuriho. Hariho raporo zimwe zisohoka, ni raporo bashobora kuyisohora uko bishakiye, ariko ndahamya ko batigereyeyo. N'ubu nyine hari izindi zizasohoka n'izindi zisohoka. Ushobora no gusohoka izindi noneho zikasohoka kuri Twirwanda. Nelson Mandela yapfuye ari intwari y'isi, ari mu ntwari isi ivuga ngo uyu ni intwari. Ariko afungwa imyaka 20 n'ingahe, yari ikivumwe, yari icigomeke mu yandi magambo. Ariko kuko twumva yuko twebwe tugomba kubanza guha akato Gumino nta munyamurenge yishe ngo tuvuge ngo yabangamiye abanyamurenge. Ni twebwe dufashe iya mbere yo kugira ngo tubabangamire. Ntabwo ibyo bintu byumvikana. Abandi bo bagya nubwo ikosa ryoba utarakoze ikosa ninde ni nka wa undi Yesu yabwiye ngo bamutera amabuye. Ariko wenda ikindi kibazo no kubaza araba bavuga ko abaririya Gumino cyangwa se n'abandi badafite ikibazo, ahubwo ikibazo giterwa n'abantu bari no hanze. Wowe bizo babivuga he? Turabana hano mu muhana. Yewe tuba no mu yandi magroupe ashobora kuba afite uburyo afasha iri wacu. Ni ibintu n'ubundi bigaragara kutubahana no kuganirira ibintu hamwe ngo tuganire tumenye ikibazo dufite niki. Uko tuvuga hari igice kinini kivuga ngo ibyasohotse muri oni byarasohotse abo bantu ntabwo tugomba kubitaho. Hari ikindi kinini kivuga ngo umwana wacu n'uwacu turamurwanira. Nje ntekereza yuko ico gice arico gifite ishingiro. Ariko kubwanje abaririya bafite ibibazo kandi unaganiriye nabo nta nabake muri bo bose ntawe udashaka guhura n'undi. Yewe nimba ico kibazo arico kibazo cyo kuvuga Gumino ni ikintu gitoya cicariwe kikaganirwa covanwaho. Izina nimba arico kibazo ni ikintu gito covanwaho. Ariko se tuvuge ubu nyine nimba ibo bari mu bibazo nta myiga ntabwo bashobora kugira bari gusa nkaho bategekwa n'abantu n'abantu bari Kinshasa. Ariko se kubera iki umuntu uhaze utari kurara mu mbeho, utari kurara yiruka, utari kwikorera umuntu warashwe, ariho wumva yuko hadashobora kuba ubumwe hari ahantu? Ibyo bintu rero nje mbona hazaba igihe nimba tutitondeye kino kintu ngo twitondere twumve inyungu iri mu kubana kwacu, tubana amahoro, tugahuza, hazaba igihe kimwe abantu bavuga ngo aho kugira ngo abantu bashire hariya nibamanuke. Kandi abantu aribo abangaba turi kwanga ko duhura, aribo bohereza amafaranga kugira ngo abantu bave. Kubera ko nimba tudaha agaciro abantu 3 4 bari gupfa, no kuvuga ko hari ico turi twirengagije umubare wacu. Nitukomeza gupfa gutyo urusorongo tuzaja gusanga turi bake dusaba ko abantu bavayo baze.
icyo gihe noneho nibamara kuza tuzamenya ngo inyungu n'igihombo byose bibe kuri twese kuko nabo bazaba bavuye ariko igituma turi kubikora abantu benshi bari kubikora gutya nuko bari ino ibibazo abandi barimo ntabwo babifiringa ntabwo bumva yuko ibibazo biririya ari byo twebwe dufite mu by'ukuri abaturage ndabashima cyane barakora ariko cyane ikibazo kiri mu bayobozi b'amamituwarite none kuko waruvuze ku kibazo kiri mu bayobozi kandi abayobozi bakaba wenda hari uburyo bashobora guhura bakarangiza ikibazo kubera ko batarangiza ikibazo nico navuze ko igisubizo twabona ni ukwicara tukaganira aho turacyari kuri za mbogamizi zacu kubera ko tuticara ngo tuganire harimo nabwo ibibazo byinshi harimo babandi twavuze bisinziriza ubu ukaba ariko akanga ariko ndahamya ko gato habe nanjye hano n'abandi bari nawe gituma ukora bino biganiro ni ukugira ngo igisubizo gishobore kuboneka utanga umusanzu munini kugira ngo ibi bintu bishobore bigire ubutaha noneho nimba binaniranye bizabigiye noneho hazavuga umuntu havuga umuntu havuga ngo runaka mu mwirinde yakoze kuko ntabwo umuntu uri hano widamariye ariwe twumva yuko ashobora kuba imbogamizi yo gukira ku wakagobye gukira hagomba kubaho umwanzuro n'ibikorwa runaka bituma akarengane dufitiriya kadakomeza kandi igisubizo kinini kikava muri twebwe ubwacu. Ikindi kintu wenda ngira ngo kubaza kuko twatangiye tuvuga hari bagenzi bawe ushize twakoranye ikiganiro batabashije kuboneka kandi umwe muri bagenzi bawe ejo muri no minsi aheruka gutanga ubutumwa asa n'ubeshuza ibyo abantu bazaba bavuga kuba babashinja ko mwebwe muri bagumino mutari batwirwane wowe uzabisobanura gute? Twe ibyari kuba byiza wenda nuko ari we ari kubwisubiza ariko no gisubiza muri aya magambo kuko ibyo yavuze ntabwo bihabanye cyane n'ukuri kuko yavuze ko mu byo yavuze ko twebwe turi abatabazi tituri gumino tituri twirwaneho turi abatabazi gumino si gumino n'abatabazi twirwaneho si twirwaneho n'abatabazi kuko twirwaneho ntabwo ari izina si izina twavuga ngo ni ikintu abantu bicariye bakavuga ngo ni iri zina kuko izina rigomba kuba nimba ari izina wenda ry'umutwe runaka rigomba kuba ari izina rifite insobanuro ihambaye kuko iyo iza kuba nka parti politique nk'uko abantu babivuga ishobora yakagombye kuba ari izina rifite rivuga kuri Kongo yose nzima cyangwa se ku yindi vision wenda bashaka kugeraho ariko kuvuga ngo gumino kuvuga ngo twirwaneho ako ni akantu abantu bashobora kugira rero mu byo yavuze ngo twirwaneho avuga ngo gumino ntabwo turi ibyo byose turi abatabazi turarwanira kubaho k'umunyamurenge rero niko turi kandi kubera ikibasa nabo n'ababashinja igituma babivuga ko turi gumino ni nkuko nari mvuze hano mvuga ko ijambo rya raporo ya ONU atari ikibazo cyotuma twumva yuko ibyo gumino yakoze tubihinduye zero ariko iby'abazungu n'abandi bicariye gusa bagatekereza bakandika nibyo duhaye agaciro. Iyo raporo ivuga iki kuri gumino? Iyo raporo ivuga ko yuko ari umutwe wa gisirikare uhari wagize uruhare mu kuzana indi mitwe y'amahanga muri kariya karere nico iyo raporo ivuga. None nicyo ngicyo bamwe bashinja gumino bumva ko gumino igomba guhabwa akato.
nico bagenderaho ndatekereza ko 99% nico kintu bavuga kandi hariya imitwe ya mayimayi ifite FNL ifite Red Tabara n'abandi ariko kubera iki bo bene wabo batabaha akato kugira ngo kubera ko bazanye imitwe y'amahanga ariko twebwe nta nubwo ari twebwe twayishinjije kuko ntabo bafite kuko nta munyamurengo ubu nyine wahagarara ngo avuge ngo guminiri kumwe n'umutwe runaka ntawo bikora byumvikana ko ari ikinyoma turabizi twebwe ko ari ikinyoma kuko ntayo bari kumwe ariko tukumva yuko ari twebwe twubaha akato nyamara umuntu ubivuze gutya ntabwo avuze ukuri avugiye gumino ariko se kuko wari uvuze kutumvikana kwa bariya cyane biterwa n'abayobozi barimo kandi wenda n'abo bayobozi ushobora kuba ubabamo none niki gituma none umwe bw'abayobozi mudahura hagiye habaho ibintu bimwe wenda ubu nyine hariho ibiganiro byo kugira ngo habeho ubumwe n'imikoranire kumvikana ubwabo ntibazananirwa kumvikana bafite ikibazo kimwe n'umwanzi umwe aribyo nahereyeho ubu nyine dufite ikibazo cy'umunyamurenge tidufite ikibazo cya viziyo tidufite n'ikibazo cy'intego y'urugamba dufite ikibazo cyo kwirwanaho nitwirwaneho nibashire hamwe twirwaneho igihe bazatsindura urugamba hanyuma bazakore iby'intego zabo bamwe nimba bafite intego yo kuba abarebere kurwanya igihugu ibyo ni ibyabo nta wundi munyamurenge uzabyivangamo azaba ari bo ubwabo nibavuga ati tubonye amahoro ariko ikibazo njyewe wenda nubagira inama bariyo kuko kuvuga uri hano ngo wamuvuga ngo njyewe ndateganya ngo ninde uzaba umuyobozi muri bariya ibiki n'ibiki aho ngaho tuba twipashije muremure ntabwo icyo gihe kiragera nibahuze barwanye umwanzi ikibazo wenda kuko narimvuze ikibazo kiri kuri bariya kubera ko bariya kabatewe ikibazo n'abayobozi bari hano none abo bayobozi bari hano kubo bafite uburyo bwo guhura barashobora no guhura barashobora no kugenda bagahura usibye ko nyine habaye ikibazo cya corona usibye ko hari n'ubundi buryo bashobora guhura niki kandi muri abo bayobozi nabo barimo niki gituma abayobozi mudahura ibiganiro birahari turi kuganira ariko ko tuganira niko hari igihe tuganira tugashira hamwe ariko hakazamwe andi magambo aturutse aturutse hanze cyangwa aturutse hanze akaba ariyo ashaka kugira ngo akomeze agayidinga ibikorwa turimo ariko nyamara ico nibutsa abayobozi kandi mbwira n'abaturage wenda tubana nuko amafaranga umuturage atanga amafaranga umuturage atanga azayatanga ariko ayatanga ku mutabazi ntabwo yatanga ku bwishaka runaka iri gutabara abaturage dufite iri iwacu bari kwicwa n'inzara bari kwicwa n'imbeho bari kwicwa na mayimayi ibatabara kugira ngo bashobore kugira uburyo babaho kandi n'abayobozi batabyumva gutyo niba abandi bisinziriza ariko bari maso bazi ukuri uko ariko niki gituma none abo ngabo bisinziriza igituma babikora nanje ubimbajije sinoyimenye ariko ico nzi nuko batabikora igituma batabikora bishobora kuba ari impamvu zabo bwite bishobora kuba ari impamvu z'amagambo y'abandi bantu bumva kimwe kwa kundi navuze umuntu yumva umwe akumva iby'ishaka rye ko ari byo bigomba gukora noneho yabwirwa n'undi muntu wenda uri mu mashaka amwe ya Kongo akumva nibyo yakurikiza cyangwa ari ku zindi nyungu ziwe tudashobora kumenya eda ashobora kuba ari kuvuga ngo ashaka kugira ngo yuba kuriya azabyitirirwe
ibyo nabyo birashoboka. ariko mu by'ukuri mu bigaragara abaturage nta kibazo bafite, abaturage nta kibazo bafite, ndetse twonavuga ko n'abagerageza kwirwanaho imuhira nabo nta kibazo bafite, kuko ikibazo kiraterwa n'abayobozi bari hano. rero gusa habe n'ikinshasa wenda ndavuga kuko turabibona turabyumva no mu biganiro tubona uburyo ikibazo kiraterwa n'abayobozi. ngaruke kuri ya tebo twaza tuvuga ntitwicaye ngo tuganire, n'ugerageza kwandika, n'ugerageza kuripotinga, ubu nyine nta kibikora. Dutangira mbere twumvaga abantu banditse bagiye kubonana na ba runaka, ariko ubu nyine bisa nkaho byashize. ariko iyo tuza kuba twaricaye tukicara tukumvikana umuntu wese n'ibitekerezo bye, tukazana ibitekerezo byose tukabishyira ku meza, hakabamo guhitamo ibizima ku bwoko, hakabaho intego imwe y'urugamba rwacu rw'ubwoko. Twari kumenya abo twandikira, twari kumenya uwandika, twari kumenya uri ku rugamba, tukamenya n'ubundi. Ariko ikibazo cyose buriya akimuhana akazagenda kuza abantu barashize, tubanze twirwanaho ubwacu. Nimba tuvuga ngo dufite amahanga niyo ari kuturwanya, niki twapfuye nabo? Ubu nyine twavuga ngo Red Tabara hari ahandi twarigera duhurira nayo, twavuga uwundi muntu wenda uririya ruguru, tukavuga ngo uyu nguyu wo muri kino gihugu hari icyo twapfuye nawe kugira ngo aturwanyire ya ruguru, tacu. Nimba turi kuzira akamama, niki dukoze ngato? Tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Ubu nyine turi mu kibazo kirenze. Kongo ubu nyine kirafasha Mayimayi ku mugaragaro. Kongo ubu nyine n'umwanzi wacu cyo kimwe na Mayimayi. None ubu nyine wo twokora iki? Icyo twokora, ndabizi ko hariho abahora bavuga muri leta ya Kongo, baravuga hari ibyo nzi bagiye bakora, ariko urugamba ni urugamba, ntabwo urugamba ruhita ruvuga ngo rurahagarara ako kanya. Baracarwana kandi basaba kugira ngo barwane. Ikindi kintu nsaba abantu bari ino muri diaspora ni uko tugomba gushyira hamwe, tugashyira hamwe tukareba umuntu umurwanashaka, umutabazi nk'umutabazi, nta kindi kintu. Ikindi nongeraho, abayobozi bacu dufite mu gihugu babikore. Kandi hariho ikindi kintu ndi mu kubona, ejo bundi nabonye harabaye ikibazo mu Minembwe, ariko niyo amaradiyo mpuzamahanga yabajije abayobozi bacu hariya muri Minembwe, numva badasobanura, batavuga ikibazo uko kiri. Tibavuga yuko ingabo za leta bari muri leta, ariko ntabwo zakoze icyo zakagombye gukora. Ntabwo bivuga ngo ni nkeya, si cyo kibazo ingabo zacu zifite hariya za Kongo, ni nyinshi, ariko ntiziri gukora icyo zakagombye gukora. Nabivuge ko zaje ziri kuturwanya, areke kuvuga ko ari bake. Ntabwo ari ikibazo cy'ubukeya. Mu bigaragara ntabwo ari ikibazo cy'ubukeya. Wenda dufatiye n'ubuhamya buherutse gutangwa n'uramama bari batwaye, bamuhaye ubutumwa bwo kumubwira ati agenda abwire abanyamurenge ko leta itabitayeho, kandi mu by'ukuri mu bigaragara nibyo. None so ubu nyine dukora iki? Leta dukomeze tuyihange amaso? Tubanze twirwaneho ubwacu, tumenye ikibazo dufite. Uvuze ngo tumenye ikibazo dufite, ushaka kuvuga ko tutazi ikibazo dufite? Igituma tutazi ikibazo dufite ni uko wumva yuko turimo ibice.
kuko iyo tuza kuba tuzi ikibazo cyacu ntituba turimo ibice. urakoze cyane, reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu. Ubwire abari mu kibazo iri iwacu, abavictime bari guhura n'intambara iri iwacu, iri jambo ubabwire, ndetse by'umwihariko ubwire n'abadiaspora bari hano. Icyo nabwira abatabazi, icyo nabwira abarwanashyaka dufite iwacu, mukomere, urugamba nta rugamba ruto, urugamba ni runini, imirimo muri gukora turayizi kandi turayizirikana, turayishima, ariko mukomere ku rugamba tudashidikanya, kandi n'Imana yacu ukuntu yavuze urugamba tuzarutsinda. Ikindi mbabwira, ino twebwe turi amahoro, nta ntambara turimo. Mwe kumva ibyo abantu bino bavuga, nimuhure murebe ikintu gishobora kubagira umwe, ni mu bumwe urugamba ruzatworohera, kandi ni mu bumwe nimugira ikintu kimwe mukora tuzakomeza dukore. Ino agato kovino kabaho ibiryo byo kurya kazakomeza kaboneke, ariko ntimwumve ibyo abantu bari ino bakomeza kugenda bababwira by'amagambo yo kudatuma mu bumwe, kuko ibo nta bibazo barimo. Abayobozi bari hano n'abaturage, tureke kwivanga mu bindi bintu byo kuvuga ngo uriya niki uriya niki, mureke tubafashirize mu bumwe. Turebe ubumwe, turebe ikintu gituma iwacu haboneka amahoro. Nyuma y'uru rugamba dutangire tuvuge ngo niki gituma tutazongera kugira ikibazo nk'iki ngiki ukundi. Murakoze shuti mwari mudukurikiye, nadusoje ikiganiro cyacu, tubashimira mwebwe mwabanye natwe, mukaba mwadukurikiye, tukaba dusoje ikiganiro cyacu hano, tubashishikariza gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu. Tukaba twishojereje hano rero, murakoze murakarama, naho utaha no gusenga ngo Imana izarangiza intambara mu gihugu cyacu. Mugire ubumwe, mukorere hamwe, hasigaye Yesu Kristo bisigaza bidukorera.